muraho neza, nize ko meze neza, ko nanjye meze neza, ndashima Imana. Nibwo bwa mbere ngiye gufata akavideo kameze gutya, nsubiza abantu banjye. Ubushize kuri story yanjye nabwiye kumbaza ikibazo kimwe, nkazanira kuri Instagram live nabasubiza. Nabonye ibya live bishobora kuzatinda cyane, and yeah, nibwo nafashe, nibwo nagize igitekerezo cyo gufata akavideo nkabasubiza one by one. Nambaje ibibazo byinshi cyane, ariko ngiye kugerageza kubisamarizinga kuko sinzi ko hari kuri Instagram hashobora kujyaho ndende cyane. And hajya wambwiye ngo hajyaho y'umuntu natumwe and something, ibintu nk'ibyo ngibyo. And ngiye kubasubiza, ngiye kugerageza gusubiza bimwe mu bibazo mwabashije kumbaza, muze kunyihanganira ko ntabashije ko nahura namwe kuri live, ariko I think ko na bino biri enough. And yeah, tujya guhera ku kibazo cya mbere cy'uwitwa Janwa akarongo Janwa yarambajije ngo birashoboka ko yantwaye twasohokana kuri date. And yeah, byaterwa tuziranye, yari inshuti yanjye kandi byoroshye bitari bugorane, twabipanga. And hano akaza kwizera 523 yaravuze ngo nukuri njyewe ndagufana cyane, wazanyemere tugahura, basi nkakora mu ntoki zawe. Gukora mu ntoki zanjye ntabwo ari ibintu bigenze cyane. And guhura, nakomeje kugenda mbona abantu benshi bavuga bifuza guhura nanjye, abafana banjye, abakunzi banjye. Nitekerezaga ko nazakoresha wenda nk'umunsi mukuru, mwese nabatumira mukaza, kuko nibyo byakoroha guhura umwe kuri umwe. Numva byagoranye gato, twari igihe kinini, ariko tubipanze tugahura mwese hamwe, ya byaba ari fun kandi byashoboka. And uyu yitwa Shafi 9493. Impamvu ndi kubasoma no kugira ngo buri wese agende yumva n'ibyo yambajije. And ngo mbwize ukuri, ngo wahaye, namuhaye iki? Ubwo urabizi ibyo yambajije, ntabwo nsobanukiwe ikibazo cyawe. Uyu yitwa Jovia ngo ese uzakora igitaramo ryari muri Uganda? So far ntago mbizi, nagiye kureshya gusa ndabyifuza. And igihe nikigera nzabamenyesha, kandi ya nayo ndabyifuza kuzakora igitaramo muri Uganda. And uyu nguyu we yitwa Medard Nick 250, yampaye imitima myinshi, nanjye nkabaye bizi bwinshi cyane. Uyu nguyu yitwa Kyle Kazba Adamu, yavuze ngo I want to be a friend from Uganda. So we can be friends. Yeah, umwana ngo uzadusura ryari mu Bufaransa? Very soon nzabasura no mu Bufaransa, nzakubwira neza. Uyu nguyu yitwa Adin Keys ngo but I still love man, go higher. Okay, kanekereze ko yambwiye ko wenda I go higher. That's my wish to you. Okay, thank you. Uyu nguyu yavuze ngo warambeshye, twahuriye muri expo, you promised me ko ngo to write for you. Nsobanukiye ibyo muri expo, ariko ubwo ngubwo nimba narakubeshye. Muri expo nibwo bwa mbere nagiye muri expo, hari akavuyo kenshi, ubwo nimba narakubeshye nagira ngo wenda ubintu nkomeze ngende. But I'm sorry, ntabwo nakubeshye mbigambiriye. Uyu nguyu yavuze yitwa ngo Kanyana, yavuze ngo ni ikihe kintu cyagushimishije mu rukundo? Ikintu cyashimishije mu rukundo ni iki? Ni ukugira ngo hari nk'umuntu ugukunda tu, agukunda, aguha, agutetesha, menya ibyo bimushimisha abantu. Ariko njye kuvuga ngo moment kuri moment yari byinshi cyane, ntabwo nabona moment iri nk'imwe navuga wenda yasumba izindi. Ariko anyway, hari umusanga ufite moment imwe nashobora kuvuga ngo yabaye nziza cyane, ariko so far njyewe nyine ntabwo ndayibona. And uyu nguyu avuze ngo yitwa Pasco inde, aha, okay, izina numva neza, inzara nziza ko ni nyinshi cyane. Uyu nguyu yavuze ngo ninde muhanzi yitwa Murachima Jimmy, ninde muhanzi ufata nk'icyitegererezo mu Rwanda? Ni benshi cyane.
ya ni benshi nago nabavumbye kubavuga bose. Yinguye yitwa Cube Uwase yavuze ngo ndagukunda cyane kandi ndagufana cyane urakoze for and yitwa ngo when we drop another song with this melody I don't know. Ariko niboneka bizaboneka icyo gihe ariko ntabwo nzi ngo ni ryari ya. Uyu nguyu yavuze ngo yitwa Clem Cross Brown ayinka munyambisomye nimba nabisomye neza yihangane yavuze ngo ujya upanga gushaka muri bracket ashiramo mariage. Ntabwo njya mbipanga ariko njya mbitegereza bitangiza kuko mba numva gupanga ari nk'ikintu nyine ufitiye kiba gihari ukabasha kugipanga mu buryo kizagenda n'iki n'iki ariko ntabwo njya nyipanga gusa njya mbashinda kubitekereza wenda mbazi ukuntu bizagenda ni umuntu tuzakorera mariage ahazava uko bizagenda yino njya mbitekereza ariko kubipanga byo naba nkubeshya. Ni ikihe kintu wagezeho kikuvunye kandi wishimira cyane wipakope ishimwe ikintu wagezeho nishimira cyane kandi kimvunye like sinzi umuntu avuga ikihe ariko ubundi uno munsi ibyo mfite ibyo ngenda ngeraho biranshimisha kuko ntabwo ari ibintu mbona byoroshye biranshimisha nkishima nkishimira imana you know namwe inshuti zanjye abafana banjye yakunze umuziki wanjye ya ni ibyo ngibyo andi umuti ntabwo uri gushyira uyu nguyu witwa ngo David yavuze ngo byashoboka ko duhura tugasangira ya byashoboka mu nshuti yanjye andi uyu nguyu yitwa focus bimwambajije ntabwo mbizi niba ngo ntabwo ari ibyo ariko ntabwo mbizi andi uyu nguyu yitwa taco 28 ngo who is your best friend Who is my best friend? As in, kubamba mentioning that, changa kumuvuga, changa umuntu waba best friend characters, yaba fixingis. Gusa, my best friend, singis. Ikintu ntabwo uburyo ntibigisubize mu business. Kuvuga nk'inshuti yanjye. Kuba mentioning that. Umuntu uri gufata video, ari kumwe ngo ngo ni best friend wanjye. Yitwa Manzi. You command Chris J. Oh, we're best friend, guys. Can you give it yeah? And then go. These are the chechino ukunda kudya. Ichi munda kudya re we are gonna be in the car. Come in and see now. We chech the munda kudya. The munda kudya. We kudya kudya inyama. We nibiri inyama ni we nibiri mo imboga imboga nish. Yeah, imboga nish imboga zi. Hari imboga rwatsi ibyatsi nibyo bintu nsigaye nkunda kurya andi aha uyu nguyu nawe avuga ngo ni umufana ngo I'm your fan what can I do to shake your hand at least once I'm a student at Kepa University thank you nababwiye ukuntu nzabikora kuko abantu bamaze kuba benshi cyane mba numva nyine twazahura mwese hamwe nk'umunsi umwe tugasuhuzanya twishima ibintu byose tukabikorera icyarimwe kuko ya nanjye mba numva mbishaka nk'ubungubu rwose ni uko uri kure nanjye ndi kure uyu nguyu yitwa uyu wo muri Kepa yitwa Bruno uyu nguyu yitwa Olivier yavuze ngo ugira murumuna wawe yego murumuna njye ndamufite yitwa Keza ya andi uyu nguyu yitwa ngo Rutayisire yavuze ngo ninde wakubwiye ko ntacyo ya ubwo Rutayisire usinanye ibyara ibyo ni byo ni mwiza kabisa yitwa Prince yavuze ngo kubera iki nguha video zanjye nakoze mu ndirimbo zawe ntupostinge gusa birambabaza uwo mugari umva rero mubwire Prince ntago ngiye kudashaka kubipostinga kuko nimwenkorera ibihangano byanjye kandi n'abafite mane yanjye ko byangora cyane byangora ahubwo ikintu kibaho hari igihe ukora indirimbo iyo ugize umugisha ukagira imana abantu bakayikunda ugira ama video challenge menshi menshi cyane kandi kuzana kuri Instagram ntabwo wafatiye nk'ibihumbi icumi bya video ngo uzi gupostinga icyarimwe amwe n'amwe njya mbasha gupostinga
like hari kunje ni picking amo some because posting ariko ari bishoboka zose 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 nazishira hano ariko kenshi nko kuri TikTok usanga nyinshi nagiye nkora repost nyinshi nyinshi so ntabari umutima mubi mbabaze ntabari kugirengagiza ako please I'll make sure ko next time uzayimpe hano ku Instagram muri DM yanjye ndiye mingi inbox nzayipostinga I promise you and ingu yitwa priest anybody priest ndinze kwiguhereza and ingu yitwa big dealer 250 ngo nk'umuntu ugukunda cyangwa ugufana bya fufu akaba yifuza guhura nawe byagenda gute niba yagihishe ko ndetse cyangwa namwe mwese ababishaka you know tukishima uyu ngu yitwa ngo wa xq ko nagukunze se bizagenda gute uzakomeza monte nanjye nagukunze andi nkitwa motion yavuga ngo uteganya gushaka byari imana yanjye ntago mbizi imana ni nk'uwo mugisha izaba ako nkanjye kubiteganya na nkubeye iki uyu ngu yavuze ngo njyewe nta kibazo mfite ndagukunda gusa yitwa nziza urakoze cyane nziza tubone kuri uyu ngu yitwa yesiti do you even know that got a nice smile thank you this uyu ngu yitwa ngo anybody adi yambwiye ngo do you have a boyfriend ikibazo rero kambabwire kiragoye kuko hari abantu usanga bafite nka batatu nka babiri rero njyewe mana ntabwo ndamenya ahantu mpagaze neza ku buryo naba very sure yo kubabwira ariko menya mufite uyambwiye ngo ukundana na uyu mwitwa ngo Olivier njye uno muntu ntabwo dukundana amakosa izana yakuye gusa arapfuye cyane uyu nguyu yitwa ngo niki wambara ukumva yitwa lidi yambaje ngo niki wambara ukumva wambaye neza ikintu cyose nambaye nkumva ndi comfortable nta kitambana neza kitamfashe cyane nkumva afite amahoro icyo ngicyo mba numva nambaye neza uyu nguyu yavuze ngo hello my best female artist do you receive any call you don't know uya ntago ari cyane ntago ubu ngubu ntago ari cyane and uyu nguyu yitwa ko ni kontakiti bitwari yavuze ngo ari gushakana n'umuntu uba mu myidagaduro no gushakana n'umuntu utabamo which one would you prefer shanashaka n'umuntu utayibamo